tukayisenga ibishaka, tukabana nayo ishaka kuvuga ngo nimuze mubane nanjye. Haleluya, amen. Iyi Mana rero dukwiye kuyigirira icyizere, twaje kuyisaba ibishaka, twaje kuyisenga ibishaka, twaje kubana nayo ishaka ko tubana nayo. Haleluya, amen. Umwana w'umuntu hari igihe ubana n'umuntu ukabana nawe watagushaka. Amen. Sibishoboka se? Ntibishoboka? Yego birashoboka. Imana ishimwe. Twebwe rero twaje kubana nayo ishaka ko tubana nayo. Amen. Twaje kuyisenga ishaka ko tuyisenga. Buri wese amenye ngo Imana tuyisaba ibishaka kandi ibyo tuyisaba irabifite. Haleluya, ntabwo ari nyabugugu. Hari igihe ujya gusaba umuntu avuga ngo uyu muntu aranzambije, uyu muntu amereye nabi, ubusarahora ahangaha. Imana yo yemerewe kuyisaba kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, yisaba ikavuga ngo ndi kukubona kandi ibyo uri kunsaba ndabifite. Haleluya, amen. Nzabiguha. Haleluya, amen. Ikatubwira ngo nzabiguha kandi ikavuga ngo nzaguha n'ibiruta ibyo wansabye. Amen. Haleluya, aho ntibitandukaniye n'abana b'abantu. Reka dusome aya magambo y'Imana. Haleluya, amen. Haranditse ngo ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushi, akageresha ijuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajamo umukungugu wo ku isi, agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani. Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka akamuhugura nk'umugira inama? Ninde yigeze kugisha inama kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera? Amen. Amen. Haleluya, amen. Dusimbutse gatoya hano 15 naho tuhasome. Haranditse ngo dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranwa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. Haleluya, amen. Nitwa Nyiramirimo Clementine. Amen. Amen. Navuze ngo nitwa Nyiramirimo Clementine, niyo mazina yanjye. Amen. Amen. Mama yarambyaye anyita Nyiramirimo, nanjye nguze ngiye kubatizwa ndavuga nitwa Clementine. Haleluya, amen. Ndavuze ni nanjye reka nshyiraho Clementine. Ubwo rero nayo mazina yanjye Nyiramirimo Clementine. Imana ishimwe. Ndi umudamu, ndubatse, ntabwo ndi umukobwa. Haleluya, amen. Ndi umugore. Imana ishimwe. Ndi umugore, mfite umugabo n'abana. Yesu yarakoze. Mfite umugabo n'abana, niko mvuze. Amen. Amen. Ku izina ry'umwana bampamagara Mama Kevin. Amen. Amen. Ni umuturage utuye hariya Ruyonza hafi ya ADPR aho ngaho ya Ruyonza, paruwase ni Kabarondo. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ubujya Imana ikomeye. Hano dusomye ku muri 12 haravuga ngo ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushi? Ninde wigeze ukwereka Imana uburyo yaca imanza zitabera? Ninde wigeze kuhugura umwuka w'Uwiteka akamuhugura nk'umugira inama? Ijambo ngendereye cyane riri muri aya magambo nshaka kuvugaho cyane niri rivuga ngo iterura ibigwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Haleluya, amen. Ijambo riratubwiye ngo iterura ibigwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Imana idusange kandi Imana itugirire neza. Musabwa kugirira Imana icyizere. Imana igiterura ibigwa nk'iteruye akantu gatoya cyane. N'iyi Bibiliya ndayifite ariko ntabwo ari akantu gatoya cyane. Imana itugirire neza. Ijambo riratubwiye ngo dore iterura ibigwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Kandi ibigwivuza ntabwo ari umugwa, ni ibigwa. Haleluya. Ibasha guterura ibigwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Ntabwo yananirwa guterura uburwayi ngo buhunge buve ku buzima bw'umuntu yaremye. Haleluya. Uyu wayisenza yifitiye icyizere, uyu wayisabye ngo imukize uburwayi abifitiye icyizere, ntabwo yananirwa kubiterura ngo ibyirukane ku buzima bwe. Haleluya.
haleluya. Ndababwira nshuti z'Imana bakundwa, Imana itugirire neza kandi Imana idutabare, Imana ibe mu ruhande rwacu. Iyiterurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane, ibasha guterura umuntu utari ufite shinge na rugero, kavuga ngo ngeweho kuko nzi guterura ndaguteruye, haleluya. Guterura hamutse ikagukura mu manegeka. Imana idushigikire kandi Imana idutabare, Imana itugirire neza. Nshatse kubwira abantu bose babuze uburyo bumvishije iri jambo, mwebwe muri hano n'abandi bose bazadutega amatwi, iyi Imana iterurirwa nk'iteruye akantu gatoya cyane, nibayigirire icyizere, nibayikorere, haleluya. Ayifitiye icyizere, ubona ibyo bitashoboka amaze kumvira ijambo, haleluya. Numva ko njya kumubwira ngo iyiterura ibigwa, iterura akantu gatoya cyane, haleluya, haleluya. Ayigirire icyizere, yabasha kumuterura aho yari arabona yuko atabona akazi, haleluya. Ngo yicare mu biro nk'abandi, yumva ngo Imana ivuganye nawe muri iri jambo ngo naguterura nkagutereka mu biro nk'abandi, nawe ukwezi kwashira, haleluya, haleluya, haleluya. Ukayahembwa nk'abandi, mukofu ugashyiramo bike, hadonesika atoya bofaya. Imana ishimwe, nimuyigirire icyizere, iyiterurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Hari abari kunyumviriza ndetse namwe muri hano bateze amatwi iri jambo, reka mbabwire ngo umwuka w'Imana aratangaje muri iri jambo ngo iyiterurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane, yabasha kuguterura ikagukura aho ngaho mu bukode, ikaguha inzu yawe, ikakwimura. Waba ufite inzu yawe aho urumva hatagukwiye, nkuzaniye ijambo rivuga ngo iterurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane, ije kugushyira hagutse, haleluya. Ndakubwira buri muntu wese uneze amatwi kugira ngo agirire Imana icyizere, iyiterurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane, haleluya, haleluya. Ibasha kunyuranya amaboko, haleluya. Ibasha kunyuranya amaboko, igaterura ibigwa nk'iteruye akantu gatoya cyane. Abatari bagira ishinge na rugero, kavuga ngo mbahaye ijambo nawe murigire, ikaguterura ikagutereka utatekerezaga ko wagera. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro, nimugirire Imana icyizere. Imana inyuranye bikemera, Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo mukorere Imana muyifitiye icyizere, haleluya. Nagiye mu jambo rirambwira ngo Imana yateruye Esiteri, irangije umugira umwamikazi yari asuzuguritse, haleluya. Jambo rirambwira ngo Imana ikura Morodekayi ku irembo ibwami, ariyo ihamwiteruriye imushyira ibwami imbere. Uko ni uko Uwiteka ajya aterura, haleluya. Nta hantu uri kure Imana itagukura cyangwa ngo ikugeze, nta bibazo ufite Imana itabasha kugiraho ububasha ngo ibiterure ku buzima bwawe. Nagira ngo mbabwire ngo mugirire Imana icyizere kuko Imana, Imana ishimwe. Muri rinjye ngo mfite ibimenyetso birenze kimwe binyemeza yuko Imana izangirira neza, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Muzaniye ubuhanuzi buvuga ngo girira Imana icyizere, iyiterurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Ndumva umwuka w'Imana ari kumbwira ngo ajye gukora ibidasanzwe ku muntu wese wumvira ijambo. Ndumva umwuka w'Imana nyemeza ngo nimabwire ngo iyiterurirwa nk'iteruye akantu gatoya cyane, ije gukorera ikidasanzwe. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Imana ibe mu ruhande rwa buri wese. Nimwakire neza ijambo ry'Imana torero. Dushimiye Imana, turagushimiye nyir'ururembo, tugushimiye yuko uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Vuga n'ubu bwoko ngo uterura ibigwa, uterura akantu gatoya cyane, yaba bari hano yaba bari ku murongo. Ndasenze Mana aba bantu ubagirire neza kuko uvuganye nabo ngo uterura ibigwa, ngo uterura akantu gatoya cyane. Mana ugira ibyo ukora bidasanzwe mu buzima bwabo.